Tuvi Musanze tugaruke hano I Kigali aho abacuruzi bakodesha zimwe mu nyubako z'amagorofa mu mujyi wa Kigali bavuga ko babangamiwe no kuba abashoramari bubatse izi nyubako babishyuza amafaranga y'ubukode bakabishyuza mu madorali aho bavuga ko kwishyura mu madovize bibagora ni inkuru tugezweho na Jean Paul Tratsinze Abacuruzi bagaragaza ko ushatse umuryango wo gukodesha muri izi nzu z'amagorofa ziri mu mujyi wa Kigali aba bashoramari babategeka kugirana amasezerano yo kujya bishyura mu madorali Nyamara ibi ngo ntibyari bikwiye kuko bidindiza ubukungu bwabo bikanatesha agaciro amafaranga y'u Rwanda. And we are facing like dollar fluctuations, okay? Rwose dufite ikibazo cy'amadorari ari kuzamuka cyane. Rero iyo yazamutse cyane natwe batwishyuza menshi y'ubukode. Rwose biratubangamiye cyane kandi biranatugoye kubona aya mafaranga. Biragoranye kwishyura ku gihe n'ibindi byinshi dusabwa ni ikibazo kitatworoheye twicyo dusaba twe twifuza ko bajya batwishyuza mu mafaranga y'u Rwanda wenda ntibyaturemerera twajya twishyura ubukode neza kandi singe gusa ufite iki kibazo kuko turi benshi cyane foreigners they have issues a little bit affect because Nowadays currency Iki kibazo kiratubangamiye kuko iyo urebye amafaranga y'amahanga arazamuka umunsi ku munsi ariko tubaye twishyura mu manyarwanda byaba ari byiza kuko bo batubwira ko tubishyura mu madorari gusa icyo twasaba nuko twajya twishyura mu manyarwanda kandi ntiyata gaciro byaba ari byiza kuri twe then it will be good for us umuyobozi w'imwe muri societe zicuruza zikanaranga imitungo itimukanwa societe ya KTN hagena imana firemo Avuga ko iki kibazo cy'abishyuza amafaranga y'ubukode bw'inzu mu madorari bidindiza ubukungu bw'igihugu. Guhangayikisha nk'ubu tuvuge ku isoko nta madorari ahari. Niba njye nkunyibishyuza kwishyura reka ngurugero. Urambwira mu kwezi gushize wenda nishyuraga amadorari 300. Nashyira mu manyarwanda ugasanga ushyize mu manyarwanda ni 300. Uwo munsi ni umbyango ndongera nkwishyura mu madorari ntago y'amafaranga akiri mu 300 kuba kwiza idorari ryazamutse ya ugubira none byamanyarwanda yazamutse bibaye mu 360 kandi njye w'ikintu ndimo kugura cyangwa nacuruzaga mu manyarwanda ntago kizamuka kiraguma hahandi idorari rirazamuka njye ni munyishyuza amadorari 300 ku kwezi naratanye mu kwezi kwa mbere nkwishyura amadorari 300 ifaranga ry'u Rwanda rivunja ku mafaranga 1000 ubugeze ku 1050 urumva aho byaba ari bigeze ibintu byanyicuruza niba ncuruza mu mashini niba ncuruza ibyo kurya ntago mucuruza mu madorari urumva rero niho ifaranga rigenda ritagaciro icyakorwa nuko Benel yashyiraho polisi hamwe ika ibyo bintu kabikangurira abantu bakumva impamvu yo kutishyuza amafaranga y'amanyamahanga mu madovize nibishyuza amafaranga y'amanyamahanga mu madovize cyane cyane nk'ibintu by'ubyo by'amazu amazu buri munsi ku muntu watangiye akodesha yaraje umubwira ko ari amadorari 1000 ejo biracyari 1000 yego ariko mu manyarwanda dorari ryazamutse warimo aragenda uragenda ubihombiramo kandi we nta hantu wunguka bamwe mu bashoramari bafite izi nzu cyangwa abaziyobora ntibashaka kugira icyo batangaza kuri iki kibazo cyakora hari abagiye bagaragaza ko hari abishyura inguzanyo z'amabanki bakishyura mu madorari guverineri wa banki nkuru y'u Rwanda John Rwangombwa avuga ko batazihangana wari wese wishyuza ubukode bw'inzu mu mafaranga y'amahanga kuko binyuranyije n'amategeko y'amabwiriza yabyashyizweho twatanze amatangazo ntibyemewe ubwo igisigaye no gukurikirana enforcement kureba nibandi baba babikora bakabihanirwa kuko tumaze gutanga amatangazo menshi ibyo bavugaga by'abantu ba complaining I wish iba twabaduhaga n'amakuru afatika twebwe tukabera gufatira ibyemezo babikora Abacuruzi bagaragaza ko ushaka gukodesha inzu y'ubucuruzi abarirwa kuri metero kare ikagenerwa umubare w'amadorari ku buryo buri kwezi ubwishyu bubarwa mu madorari ariko umucuruzi akaba yayavunjamo amafaranga y'u Rwanda agendeye ku gaciro idorari rigezeho Jean Paul Turatsinze I Kigali